Twongeye kubashimira mwebwe mwakoze subscribe kuri Eric Chris Entertainment. Nawe nimba utarayikora, yikoreye none mu masegonda 3 arahagije. Wibuke no gufungura ku kazogera kugira ngo ikiganiro twaprodinze kijye kikugeraho kandi ku gihe. Bavuga ko umuziki nyarwanda ari kuzamuka, ariko hari abahanzi baryama kuri studio floor badafite na 500 yo gutaha. Hari benshi mu bahanzi basohora alubumu nta manager, nta marketing, nta n'imfashanyo y'umuryango. Hari abaproducer batishyurwa, indirimbo zikajya kuri YouTube zitaratunganywa neza. Mu gihe isi yumva ibihangano, abahanzi bo baba biyumvira ibyo batakaje kugira ngo babihange. Umuhanzi nyarwanda ukizamuka ni umuntu wihanganira gutukwa n'abatamwumva, ni umuntu ufite ibitekerezo nk'iby'abasitari bafite, ariko nta buryo bwo kubishyira hanze. Ashobora kuba producer ku giti cye, akiyandikira indirimbo, akaba graphic designer, byose kandi wenyine. Akaba ari we wikorera amashusho, agashaka ibitaramo byo kuririmbamo, akanishakira promotion. Ariko si ni kuki abantu batayibona ngo banabihereze agaciro kabyo nk'uko bigomba. Umuhanzi ntahimba gusa, arira mu ndirimbo, avugamo ibikomere by'aba bakamukoreye promotion batabyemera, avugamo urukundo rwamwanze, ubuzima bwamunaniye n'icyizere gito yari afite. Iyo avuze ngo ndababaye, ntabwo ari verse y'indirimbo, ahubwo aba ari ukuri ari gutanga. Yavuze ko bakunda abapfu, aba ari message ishaka gutangwa. Kandi iyo ari muri studio wenyine nta followers, niho umunyabugeni abyarwa nyakuri. Ndabizi hari indirimbo ukunda ariko ntuzi uwazanditse. Hari karasi wumva buri munsi ariko ntuzi uwari munsi y'akadirishya gato wayiririmbyemo. Hari ibihangano bikubaka ariko ntuzi igitambo byasabye. Abahanzi benshi bari mu mwijima bahanga urumuri rugaragara kuri screen yawe, ariko bakiri mu bwigunge aho umutima wabo ucururuka mu ndirimbo ariko ntihabwe agaciro. Ndi umwe muri bo, ndi umwe mu bandika indirimbo batazi ko ari umutima wanjye uri mu nyuguti. Ndi umwe mu bagira inzozi ariko sosiyete ikazivugana ipfunwe. Ariko ntacyo, turacyakora, turacyaririmba, turacyandika, kuko iyo ari ukuri si ngombwa ko bacyumva uwo munsi. Umunsi umwe buzacya.